Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku muhigo muri Islamu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Umuhigo muri Islamu ariwo inadhiri, iki ni igikorwa mu bikorwa Uwisilamu utigeze bushishikariza kandi butigeze bunashima. Ni igikorwa Uwisilamu utigeze bushishikariza kandi butigeze bunashima, ngo umuntu naba ari mu bibazo abwira Imana ngo Mana Nyagasani, nuramuka unkuye mu bibazo nzagukorera iki n'iki ngiki, cyangwa se Nyagasani nkeneye ikintu runaka, ariko Mana nukimpa nanjye nzakora iki ngiki, yaba ari isengesho se, yaba ari sadaka yemeje gukora, cyangwa se n'ikindi gikorwa cyiza ashyizeho nk'ibwiriza ashyiriyeho Imana ko azakora icyiza ari uko Imana nayo imuhaye icyo ashaka, bikaba bimeze nko kugurana. Ibi ngibi ntago bikwiye muri Islam, n'Ubuyisilamu bwarayibujije. N'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama yaravuga ngo innama yustakhraju min yadi bakhil. Ibi ngibi ni cyangwa se ni isezerano rituma akaboko k'umunyabugugu gatanga isodaka, cyangwa se kaganakora n'igikorwa cyiza. Umuyisilamu ubusanzwe aba agomba kumvira Imana, agatakambira Imana, Imana yaba yamuhaye ibyo we ashaka cyangwa se itabimuhaye, kubera ko Imana imukunda n'izimubereye n'ibitamubereye. No kugira ngo Imana iguhe si ngombwa ko uyitegera, kugira ngo Imana iguhe si ngombwa ko uyitegera. Niyo mpamvu ahangaha inadhiri iri mu bintu bidashimishije kandi bitanashamaje mu idini ya Islam, ariko noneho bitegetswe ko uwayishyizeho umugambi ayubahiriza, bitegetswe ko uwayishyizeho umugambi ayubahiriza, nk'uko Nyagasani avuga ati yufuna bin nadhir wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Abagaragu b'Imana beza bashyira mu ngiro imihigo cyangwa se bagahigura imihigo baba barahigiye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, cyangwa se bahigiye bagenzi babo, hanyuma kandi bakanatinya n'umunsi w'imperuka. Bityo iyo umuntu ashyizeho inadhiri muri Islam aba ategetswe kuyubahiriza, ariko ubusanzwe inkomoko cyangwa se igikorwa nyirizina ntabwo gishimishije, nta nubwo gishamaje, nta nubwo kigirwamo inama. N'Umuyisilamu aba agomba kukirinda, akaniyemeza kumvira Imana, yaba yamuhaye cyangwa itamuhaye, yaba yamugejeje ku ntego cyangwa se atageze ku ntego we abona ko ariyo ntego, kubera ko Imana iduha ibitubereye kandi ku bumenyi bwayo n'imbaraga zayo n'ubuhanga bwayo. Ibyo iduha nibyo biba ari byiza kuri twebwe, ariko ntitubuzwa nanone gusaba ibyo twifuza, ariko tukanyura mu nzira nziza kandi zinoze zagiriwemo inama n'idini ko zigomba gucibwamo kugira ngo umuntu agere ku cyo yifuza. Wallahu a'lam.